ibi bintu bitatu umukozi w'Imana wese unyunkurikire yagomba garanira kwera kugira ngo agire bese mu yandi magambo ariko nk'iki kinyarwanda kwezwa biduha isumbwe mu murimo w'Imana isumbwe ni kinyarwanda kigo ariko biduha indi standard iri sumbwe nuko twitanduka icyubahiro igikoresho kiri honor iri sumbwe ritaduweza guhinduka igikoresho kejejwe iri sumbwe rikaduweza igikoresho kiri import abantu benshi barimo bariga zino nyigisho barigarukira kuri Zaburi nshya reka twongere tubasuhuze mwese aho muherereye hose twamaze kumenya ko mudukunda tubona comment zanyu tubona n'uburyo mudusura cyane keshi kuri channel ya ADPR Gatenga imana ibaho umugisha rero muri uyu ni wa mwanya mwiza twabateguriye wo kwinjira mu nyigisho nyirizina ariko tukayinjira amata uburyo bwo kubwiriza ahubwo aho turuze kuba twibaza ibibazo kugira ngo abantu bave muri confusion barimo baze kumva neza ijambo ry'Imana kuri uyu munsi rero wa gatatu kuri izi tariki turimo tuganira ijambo turaza kuba turi kwibaza cyane bese birashoboka ko umuntu yaba mu buzima bwo kwezwa cyane nko muri ibihe bya COVID aho atari kubona abatambyi neza hafi aho atari kubona abagenzi biyegeranya kuko abantu benshi bari bamenyereye gusenga bivuze gutyo ntimwanyumva nabe navuga ngo abantu bari bamenyereye gusengera mu kivunge aho ari kumwe n'abantu benshi ariko twagiye tubitekuzwa n'umwuka wera ko hari igihe kizagira iki gihe tukakigwamo ariko abantu nyine babyumvaga nk'ubuhanuzi butambuka ntibabikurikire ariko turasa naho twabigezemo kandi turimo turabibona bamwe batangiye gutsindwa nabyo bamwe basubira mu nzoga abandi barasambana abandi bakora ibyo batakoraga ku bwo buryo nizo mpamvu rero z'iki kiganiro turi tugiye kuvugaho kuko dushaka kubasobanurira cyangwa se gufashanya namwe kugira ngo tukubwire ngo aho uri wenyine birashoboka uri mu Rwanda uri mu mahanga uri aho abazungu bari batumva ururimi nk'uru rwawe ndetse mudahuje uruhu ariko ukaba waravuye mu Rwanda ufite Imana rero byashoboka ko ngaho wakwezwa kandi ukaba umurokore kandi ushobora no kuva hano udafite Imana wagerayo nabwo ukayifata turi kumwe rero n'abakozi b'Imana batandukanye niyo mpamvu tugiye kubakira mbere yuko twinjira mu kiganiro cyacu turaza gusenga turi kumwe uhereye ku ruhande turi kumwe n'umukozi w'Imana muzi cyane nka Alice ni evangeliste hano mu Gatenga akaba n'umudiakoni ariko ndagira ngo abasuhuze yitwa Rugera Indinda Alice namuvuze amazina ntacyo bitwaye nabasuhuje mu izina rya Yesu amen Yesu aba amuha umugisha turi kumwe kandi n'umukozi w'Imana akaba Dr. Byiringiro Samuel akaba n'umuhanga cyane ndetse akaba ari n'umwigisha wa Bibiliya azi byinshi ariko si nibyo gusa rero niyo mpamvu twamwifashishije cyane nk'umutumirwa wacu muri iyi sanganyamatsiko kugira ngo tuze kuyinjiramo abantu baze kuyisobanukirwa bitewe n'impamvu nyinshi hariho inyigisho zitandukanye zivuga ko abantu bejejwe byarangiye turaza kuhagarukaho gatoya nubwo tutari buhinjire cyane ariko turaza kugira ahantu turi bugutereke bikaza gutuma nawe uhinduka umuntu uri ngombwa mu maso y'Imana unamwe mwatangira musuhuza abagudukurikiye hano mu Gatenga Yesu nashimwe cyane nishimye kubana namwe Yesu abaho umugisha nanjye rero uyoboye iyi gahunda ni mwarimu Cyprien Hakizimana hanyuma Imana iduhane umugisha rero yuko twinjira mu kiganiro cyacu nyirizina twasaba evangeliste diakoni Alice akadusengera Imana hanyuma tukinjira mu kiganiro kubadukurikiye mukomeza kugubwa neza amen Mana turagushimye kuri Imana nziza tugushimye kuguye umwanya mwiza uduhaye ngo tuganire ku ijambo ryawe iri jambo niyo waryandikishije ntabwo twebwe twarimenya ako yivugiye muri twebwe turahembuka n'abaryumvise bagahembuka ngwino dushyigikire Mana dukeneye ubwenge bwawe aho abantu bananiwe gutandukanya Bibiliya yababanye inyanja ako turagushimye ko wasize umwuka wera ngo azatwigishe nazerabe mu ruhande rwacu byose bibereho kugwesha icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo urakoze amen amen Yesu aguha umugisha usenze neza cyane Bibiliya yabaye inyanja ku bantu benshi babuze n'ubwato bwo kuyogamo ariko umwuka wera arahari kugira ngo abafashe basobanukirwe ikidasobanutse hanyuma rero dufite isanganyamatsiko nkuko twavuze ngo birashoboka kwezwa kuba mu buzima bwejejwe mu iki gihe
ndaza gusubiza ko bisa birashoboka ndetse cyane ariko kandi twagira ngo duhere kuri docteur tumubaza ngo ubundi ukwezwa ubwabyo niki bivuze iki ku mukristo n'udukurikiye ubundi abanza asobanukirwa ubundi kwezwa niki murakoze cyane kwezwa ni kibazo kiza mumbajije ndetse tuza kugeza gusobanura bigiye bifite ubusobanuro bitewe n'igihe mwisano rya kera ubusobanuro bwo kwezwa butandukanye n'ubwo mwisano rishya kwezwa mwisano rya kera yumvaga ijambo ngo umuntu arejejwe abantu bajya bemeye cyane ariko buriya kwezwa byari ugushyirwa ku ruhande imana ikakurobanura seta pat mbese imana ikakurobanura uwo muntu akaba ngo akitwa ngo yerejwe uwiteka buriya niyo mpamvu israheli imana yayishyize ku ruhande irayitoranya nabwo kugira ku ruhande nk'uyita ariko bivuga ngo yakunda gufata umuntu umwe ikamwereza imirimo yayo ntabwo kwari ukwera kundi ko gukomera ariko ari uko kwera kuri muri urwo rwende urwo ruvuga ngo yerejwe uwiteka yatunganyijwe uwiteka uyu niyo mvuga ngo abatambyi n'abera n'abantu bagashyizwe ku ruhande kubera impamvu yo kugira ngo ijambo ngo uyu muntu yerejwe uwiteka agiye kuba gusa mu by'imana agiye kuba uw'imana agiye mbese ni igitambo cy'imana ni mbese nurobanuriwe nurobanuriwe mvuze ngo narakumenye ndakweza ndagutunganya uzakunda kumva amagambo mu isano rya kera binjiye mu isano rishya ariho harimo urujijo abantu benshi bakunda kugira ndaza gusoma icyanditswe ngira ngo umuntu wese dukurikira aze kucyubakaho abefeso icyo ni cya gatanu n'umurongo abantu bose bazi igice cya gatanu umurongo wa 25 haravuga ngo 25:27 uravuga ngo bagabo mukunda abagore banyu ntabwo aricyo ntindaho ngo nk'uko kristo yakunze itorero akagitangira ngo ageze amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye agishyire rifite ubwiza ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gicyo ahubwo ngo ribe igera ridafite inenge amen reka ntangire gucya amabwira yuko iyo utangiye mu gitabo cy'Abefeso havuga ngo yuko Imana yagambiriye kera ni ku ijambo rivuga ngo yagambiriye kera ko ngo tuzaba bera batariho umugayo mbese mu mipango y'Imana yari ifite ubwoko izereza kuba abantu bayo rero ubu bwoko Imana ifite ngo ubwoko buzaba ubwoko bwera ubwoko bwera rero burimo habaye ibikorwa bitatu byo reka byite ibikorwa bitatu byo kwezwa ariko abantu bamwe iyo babivanze birabacanga niyo mpamvu mvuze nshaka kutabihindura inyanja bikajya ku mugaragaro kwezwa kurimo ibice bitatu icya mbere ni igikorwa Yesu yakoreye ku musaraba cyo gupfira itoro akagitangira icya kabiri icyo ni cy'ubundi tuyita ngo icyo Yesu yakoreye ku musaraba cyitwa ngo ni ugutsindishirizwa ndaza kubisobanura icyo byavugaga mbese justification mbese twaratsindishijwe aho ijambo rimbwira ngo utarigeze kumenya icyaha imana yamuhinduye icyaha kugira ngo twakire gukiranuka kw'imana urwo ni urwego rwa mbere kuko buriya ku musaraba byabaye ku musaraba bakoze b'imana ni ibintu bidasanzwe ubundi izindi nkiko nkunda kubivugaho nigisha izindi nkiko ntizihana umunyabyaha ariko zihana nako ntizihana icyaha zihana umunyabyaha baravuga ngo umuntu araregwa ibyaha ibi n'ibi aho gufunga ibyaha bagafunga umunyacyaha buriya niko inkiko zose ngo niyo mpamvu ngo ni inkiko mpanabyaha nta nkiko zihana abanyabyaha zibaho ku musaraba niho honyine mwumve neza icyaha cyabaye ari cyo gihanwa umunyabyaha ararekurwa ubundi izindi nkiko icyaha umunyabyaha icyaha kigasigara umuntu umujyanye muri ngeze ngo yanyweye urumogi n'ubundi ntabwo urumogi waruhanye ubusambanyi ntabwo buhanye ku musaraba niho Yesu yakoze kidasanzwe ahindura urukiko rwo ku musaraba rufata mbese bavuga ngo kugira ngo bikunde rero ndaza gufata uta mbese ubwo ari cyaha kigiye guhana umunyabyara agomba kurekurwa ubundi twagomba kujya muri kiko rusanzwe bagahana ubwicanyi twakoze umwicanyi agataha au contraire mu isi mageragere afungiye abanyabyaha ntabwo afungiye ibyaha mbese nta byaha bihano uvuga ububabare bw'ubujuru ni uwakoze icyaha ariko Yesu agera ku musaraba ngo rero njyewe sinje guhana umunyabyaha nje guhana
icyaha hanyuma akora ikintu gikomeye aravuga ngo rero kwemba ne icyaha gute nuko uyu munyabyako ngo murekura agende ngiye ndagomba kumuha gukiranuka kwanjye hanyuma ngiye ngasigara n'icyaha cye Yesu yazamutse ku musaraba hatagiye guhanwa umunyacyaha hagiye guhanwa icyaha niyo mpamvu ni muri somo aravuga ngo inzandiko zaturegaga ibyaturegaga byose ngo arabizamuye abijyana ku musaraba nguko gutsindishizwa twabonye nuko icyaha cyahanwe twege dusigara twagutana gukenuka kw'Imana andaza kwisobanuriza gutsindishizwa n'uvuga ngo niki nicyemezo cyemerwa cyangwa ngo uyu muntu yari guhanwa iki cyaha suko atagikoze ariko kuko haje undi mukimbo cye agira mu nzego ngo nguko Kristo yakunze itoro akagitangira kuko uyu muntu yagombaga guhanwa icyaha we ntigikuhe kigiye guhanwa ariko hari ugiye kugihanirwa mu kimbo cye ntabwo rero ku musaraba niyo mvana ngo agakiza ngo ni ibintu by'ubuntu ntabwo ari ubuntu bwa free ntabwo ari ubuntu bwa gratuit n'ubuntu bw'ibintu utari dukwiriye urwanda muri kera rwari kirya amagambo agoye kuko ikinyarwanda cyita ibintu byose ubuntu ariko buri buntu burimo ibintu bibiri hari ubuntu bw'ubusa hari ubuntu bunoze ngo ibintu by'ubusa ngo ibintu by'ubusa rero twe ntabwo twagira ubuntu bw'ubusa ahubwo twagira ubuntu bw'ibyo tutari dukwiriye icyo tutari dukwiriye ni ukwakira gukenuka kw'Imana Imana ishimwe ariko twakire gukiranuka kwayo mbese umwambaro wo gukiranuka kw'Imana Imana yari utwambitse niyo mvu ya Satani uzamukanye ku musaraba akazambukana umwambaro w'urukozasoni kugira ngo icyaha gihanwe duhinduke bazima ngira ishingiro ryo kwezwa kwacu rishingira ku musaraba rivuga ngo utarigeze kumenya icyaha inutse icyaha kwa ngo tuwe gukiranuka kw'Imana ikindi cyaha nkunda kubaza ngo mbese ngo ni umukiranutsi Imana yes turabakiranutsi Imana kuko ku musaraba hari wakoze igikorwa icyo nicyo cya mbere bita kwezwa ya justification cyangwa gutsindishizwa hakazwa ukundi kwezwa kubuzima bwacu bwa buri munsi abantu basiga bica zindi nyigisho bagarukira kuri justification ariko nyuma ya justification ari kitwa sanctification cyangwa kwezwa kwa buri munsi andaza kwisobanura neza uko kweza hano bavuga noneho ngo akomeze kugegejesha ngo amazi n'ijambo rye mbese buri munsi uko abantu bumva ijambo ruko mbese turi muri iyo yavuga ijambo yitwa kwezwa atari gutsindishizwa yitwa sanctification abakurikira ndimo barimo barabyumva neza ni ukuvuga ngo ni igikorwa cy'umunsi ku munsi ni igikorwa nkora ku wa mbere nkakora ku wa kabiri atari indi mpamvu ari uguhora umva neza ari ukwibuka umwambaro wo gukiranuka nahawe ku musaraba nkawurinda kuko buriya muzasome byahishuwe harimo ngo abona abantu benshi ngo bameshe ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama w'imana ibishura byabo by'umweru birahari gukiranuka turi gufite ariko gukiranuka kwacu buri munsi duhora tugusantifiye gutunganywa neza icyo ni igice cya kabiri cyitwa ukwezwa kwacu gukomeye ariko hakaba n'ukundi kwezwa gukomeye ngiye kuvuga kwa gatatu mbese hari ukwezwa kw'igihe cyashize hari ukwezwa turimo kwa none hari n'ukwezwa kw'igihe kizaza mwibuke yuko biravuga ngo hari igihe noneho rero ngo azishyira itorero rye ngo nta kizinga nta muhanyare aho nibyo bita kwezwa kwa glorify mbese kw'icyubahiro ahangaha nibwo kwa kwezwa tuzarekura ino mibiri tukambara imibiri mishya itongera gukora icyaha uyu munsi turacya ikizinga mu nkanyari aracyari utuntu tukitubaho ndacyamesa ndacyitunganya amaraso ya Yesu Kristo ariko ku rundi ruhande mbiki umunsi umwe ari rya rindi Yohana yavuze ngo bakundwa ngo turi abana b'Imana ngo ariko kutuzasa ni kurekanwa mu yandi magambo ni kwa kwerekanwa tukiranga ariko Kristo ni yerekanwa tuzata uyu mubiri twinjiye mu kundi kwezwa gusanaho ukurekanwa ite muntu ukwezwa kwa karunduro mbese ku musaraba twambitse umwambaro w'ugukiranuka ari cyo gihe ngo dufitanye nawe cy'amaraso uyu munsi turi kwezwa n'ijambo n'amazi cyangwa kwezwa n'ijambo n'umwuka wera buri munsi uri tubwira ngo muri kwa kwicyazanye umwuka wera ngo azora tukwemeza iby'icyaha yandi ijambo rivuga umwuka wera muzi umwuka wera agiranwa n'amazi kuko ngo hamwe n'ijambo ry'Imana hamwe n'umwuka wera ahora dutunganye buri munsi abwira itorongo ngo mutwitunganye mwiyeze nubwo abantu bamwe bacika n'iyo jambo ryitwa ryangaho ariko uzumva yenda turi mu gihe cy'iterambere cya none gitandukanye n'icyakira ariko muribuka mu bihe iyo uri mu bihe by'ubujyutse ikintu umwuka ari kugira mbere yo kukubwira imodoka no gukira indwara mwiyeze mbese ni ikibazo kibazo ariko ni uko ari wo murimo w'umwuka wera umurimo w'umwuka wera ni ugutegura itoro aho urageze kandi uko tumwumva uko twumva ijambo ry'Imana rihora ritweze n'ubwo nuko turimo turaganira gutya hari abantu bari mu kintu n'ijambo bakadufata niki nagombaga kukireka ariko kikakarunduru riho rero nuko azagishyira murabizi kugishyira ikinyarwanda kigira amagambo
acenye mu gakeya ubundi mu cyongereza bavuga ngo ari present bese no kuvuga ngo hari itoro yacunguje amaraso iri toro rikugira umwete wo kwezwa umunsi naza kwigarukaho hao ni gute muri iminsi naricyo mwacyoze ngo bazaga cyo kugira icyo ndakigarukaho umuntu ushaka ko muzima bwejejwe yaba te muzima bwejejwe mu gihe cya none hanyuma ari hari umwuka wera uri kumwe n'itorero uribwira ngo ndabemeza ibyo cyaha uri kuri tunganye uri kugeza uri kuri buri munsi munsi arebera amaso reka mbarize uje muri buryo Imana itangaje mwari mwabana umwana wese w'Imana ugiye gutaha ufite wa mwete gushaka Imana muzarebe uburyo umwuka weremera akamutegura akamujyana na reka bivuge bujyane ajyana yemera akatujyana na Rafaisari karwara atari uko indwara indusha imbaraga ahubwo umwuka wari arimo arantegura nyise kuko umwuka wari ufite intego yo kuzahereza itorero yo kuzaza Kristo mbese Kristo yaragiye adusigira umwuka wera mwumve mbese Yesu yacunguye itorero amaze gucungura itorero arangije ajya ari umwambaro wo gukiranuka ariko abwira umwuka wera ati umwuka wera sigara muri itorero usigara uritunganya ugeza uritunganya umunsi ku wundi hamwe n'ijambo twakira kugira ngo uzarinzanire nandi presente kwa data nijyo bita kugikira nindi presenta kwa data rero ntago nzari presenta ari cyambaye no mubiri kuko uyu mubiri ushobora kugira umunkanya ushobora kugira ikizinga uyu mubiri tuzawamburwa twambara undi muri mubiri mwiza wo kwezwa bari mwumva yuko ajya ngo turinde agakiza kacu turinde gucungurwa kwacu bese ujya tanga rwose hajya ntago twacunguwe of course twaracunguwe ariko igikorwa nyirizina cyo gucungurwa twambara undi mubiri kiri muri Kristo Yesu abantu benshi barimo bariga zino nyigisho bari garukira kuri justification kwa mwambaro twambaye ariko bakibagirwa umuri mw'umwuka wera n'uwi jambo twasomyanga uri muratunganya itoro ngo uzarihereze Kristo udafite ikizinga cyangwa umunkanyara bari mwabona n'iyo narivuza nga uzari navuze urugero rw'umuntu ugiye kwita Imana umukozi w'Imana nkunda kwivugaho cyane cyane umwuka wera mushyiramo imbaraga uzi ko gutegura keretse warabaye wa undi mutima wakahibwa akagutegura akakweza kwa umuntu arimo arenda gutandukana kwa turetse kujya gushyigura umuntu atubwira uburyo yishyuye amadeni atunganya ibintu byose ngo yongwe arimo arasezera ahubwo buriya ni ukuvuga bati ngo n'uyu agomba kuzamu presenta inyungu n'uyu nawe agomba kuzamu presenta si umwuka wera presenta ahubwo umwuka wera za Kristo azatujyana imbere azatuve ngo dore ngabo aba babaye mu isi narabacunguye ku musaraba barwanye rwa rugamba rwo kumya kwezwa no gutungana kandi noneho nabo dore ngabo ndabazanye imbere yawe bambaye imibiri mishya mu izina rya Yesu nicyo actual kwezwa kurimo ibyo bice bitatu justification sanctification and glorification bese kwezwa rwo gutsindishizwa kwezwa kwa kugumya mu rugendo rwo kwitunganya no kwezwa kwa bundu kubwiza tuzambikwa n'Imana ya Imana guha umugisha usa naho rwose n'ubundi ibibazo twabazaga bibiri twabarizaga rimwe byose byashubijwe kwezwa twabazaga ngo niki ndetse tukavuga ngo umuntu yezwa ryari kuko umuntu yezwa n'ijambo yamaze kumva ijambo ry'Imana ngira ngo abantu barasobanukiwe kuko ibi bintu nibyo abantu bajya bagenda bagwamo umuntu akumva yuko atari yezwa ariko ndagira ngo gahinda ngaruke kuri Evangeliste Alice nawe ngiye ku mubaza iki kibazo mbere yuko turi buze kuza kugaruka kubaza n'ubundi kindi kibazo docteur ariko reka tubaze Alice ubundi ni ryari umuntu yumva ko yejejwe we abyiyumva hata murakoze namwe muri buze kunyunganira nge numva umwuka wera ni ukwemeza hari indirimbo nkunda muri no minsi ya 66 mu gakiza igivuga ngo umutima uraririmba ngo ko nabohowe rwose nge rero umutima wanjye ni wujye uririmba ukambwira ngo urejejwe kimwe nuko iyo hari ikitagenda wakunze kuvuga cyane docteur yavuze ikintu bita umwuka wera ndamukunda cyane ko umwuka wera afite umumaro nyine wo kudutunganya kugira ngo azadushyikirize Imana tudafite umugayo ngewe iyo ntejejwe hari ibitagenda ni umwuka wera ubimpishurira akajya akora ahantu akambwira ati aha hantu yitondere iki kintu birakwiriye kukihana iki kintu birakwiriye kugitunganya ubwo rero umutima umwuka wera nibo banyemeza yuko bimeze neza bya bitameze neza kuko twize ko kwezwa ari urugendo ari igikorwa gihoraho iyo maze kubwira Imana ngo nyeza nk'urubura nyogesha amaraso wavuye nge nizera ko nejejwe ko kanya Imana intunganyije nuko bimeze urakoze cyane ugisubije neza n'ubundi kwezwa umuntu abyiyumvamo kandi nicyo nyine wa mwuka wera amara wa mwuka
hari umuremyi yaremye ngo twemezwa n'iki ko tuzagera mu ijuru ngo nuwo mwuka none akavuga ngo tugira ubwoba iyo tutakimwumva twibaza icyo twakora none agenda atanga n'ingero aravuga ngo rero ngo mu gihe ubonye kubuza urukundo menya kuyoborwa n'umubiri wawe agenda avuga n'ibindi byinshi musaba agaruke avuga ati musabe yongere agaruke kwezwa numurimo w'umwuka wera kwitorero numurimo w'umwuka wera kwitorero ni nacyo cyatumye Imana isigira nako Yesu asigira itorero umwuka wera niwo murimo wo kweza itorero hari nabantu baba banibaza batese Yesu uko yagiye ubundi azamenya ati byo dukora umwuka ku bantu bazi by'indege hari akantu bita ngo ni boîte noire kabamo nakantu kabika makuru ku buryo kuva ihagurutse kugeza igiye bivuga rero ngo umwuka wera ameze nk'ako kantu ni umwuka wera Imana yasize mu muntu ku buryo Imana itazirirwa ibaza makuru umuntu ngo reka njye kubaza Evangeliste Alice uko abona kanaka ahubwo ka kantu kakubamo wa mwuka wera ni uzaza ukanasobanura wa muntu akavugira ati rero uyu muntu mwikwirwa mumujyana ntiyejejwe twarabanaga ninjoro yararirimbaga ariko buryo atahaga yajyaga muri iki ni uzasobanura makuru mbega umwuka wera afite amakuru menshi ku muntu no ku bantu noneho rero ni nawe ni nayo mpamvu Yesu naza wa mwuka wera azaza agafata azabwira ati mpitorero ryanjye nagusigiye noneho we ajye kuri murika akubwira ati rero abo nguha naba ariko abangaba bo ntibitwaye uko bigomba noneho wenda tugaruka muri iki mwagira ngo nongere mujye mwe n'umuze ndashaka gusoma Efeso cyo cyambere yego umurongo wa 13 n'uwa 14 harimo ngo niwe namwe mwiringiye mumaze kumva ijambo ry'ukuri aryo butumwa bwiza bw'agakiza kanyu kandi mumaze kwizera niwe abashyizeho ikimenyetso ari cyo mwuka wera mwasezeranijwe wa 14 uwo twahawe ingwate yo kuzaragwa wa murage kugeza ubwo abimana yaronse izabacungura ya rwego navuze ko gucungurwa n'icyo navuga rero mu yitwa ikimenyetso ni ijambo yitwa seal ni ukuvuga ngo buriya iyo uguze ibicuruzwa bivanye ku mpaka kwinda bigezeho uyifungisha ikintu cyitwa seal ukavuga ngo rero ikizemeza ko bya bicuruzwa bikiri kwa kuri byavuyeho bifite ubuziranenge bifite kwa kuri twabifungiye bikanda bigira muri majeru ufungisha ikintu cyitwa seal iyo uciye seal rero birasobanuye ngo bya bicuruzwa byakozwemo ntibyifite bya buziranenge ni nacyo kosa rikomeye bana guhanira kwace siri siri ni igihugu ni Rwanda n'abantu bo bazagastomo bafunga iki kicuzwa kigiye kuva gatuna kuri ndakinjiye muri majerwa kigiyanga kiriho siri uzatu no siri rero iki kinganga Yesu yadusigiye gukiranuka kwiwe ariko rero ngo gukenuka kwanyu muzagushobozwa n'umwuka wera ari we ngwate kandi gukenuka muzakugenda n'umwuka wera ababwira umwuka wera bahate ndetse no kurwana intambara uretse n'ibindi hari n'ibyo turwanirira akadukwepesha hari n'ibyo aducikisha kuko itse ni ingwate ngo kugeza igihe tuzinjira gucungura kwa tukabana imana ikindi nanjye murashorogotoye ikindi ni ukuvuga umwuka wera twamuhawe nk'ingwate umwuka wera ntazigera ajya mu ijuru Yesu ataragaruka ni ukuvuga ngo iyo umuntu aguhaye ingwate akubwiye ngo iki kintu ndamutse nagarutse uzakigumane kizagire niyo mpamvu rero umwuka wera abana natwe nawe ntiyajya mu ijuru ngo adusige wenda ngo ajye kugirayo kubera ko yabonye ko iby'isi biruhije yiri bwaruhanya n'abantu ngo wenda avuye ngo ditaye agomeza akaba natwe kuko ni ingwate yacu kandi nanone umwuka wera afite ibikoresho byose bidufasha kumenya ukuri kw'ijambo ry'Imana wenda ngaruka mu kibazo abantu benshi nubwo turi kuvuga turacyavuga n'ubundi kuba dukurikiye cyangwa se uwabafunguye aka kanya turacyavuga birashoboka kwezwa muri iki gihe cya none ariko se ubundi icyaha ni iki abantu benshi ndagira ngo mbaze dogiteri ubundi icyaha ubwacyo kuko abantu basigaye babyitiranya kuko bera iki abantu bafashe ibintu babigira ubuzima none bamaze kubigira ubuzima bituma batabyita ibyaha ahubwo babihindura karica no karica bavuga ati karica yacu ntabwo
ntiribuhinduke icyaha umuco umuco none icyaha ni iki reka mvuga gucya ibintu bibiri icyaha bavuga ngo icyaha ni ubugome no kugoma ukagoma ibyo hakaba nabigira mu buryo buca n'ubujyo busanzwe guca manza rwo mu buryo busanzwe yukoze ikinyuranyije n'amategeko nicyo kitwa icyaha icya mbere hari amategeko hawe hari bya ikihugu kigira amategeko n'amabwiriza ndagira ngo magambo abiri muze kumva neza buriya habaho amategeko n'amabwiriza hari amategeko yanditse ariko hari amabwiriza nk'ubugira mu Rwanda nta tegeko ryaguma mu rugo rihari ariko hari ibwiriza ry'ubuyobozi ikubwira ngo guma mu rugo cyangwa bime n'ibishingwe hari byizasanga bitara amategeko ibwiriza rero iyo ugomeye kimwe muri cyo bitewe n'ubwami bwamo icyo gihe byitwa ngo ni icyaha rero mwumve neza aha ngaha rero iyo niko bizana mu ijambo ry'Imana muraza kumva bya bintu nasobanuye by'amazi n'ijambo uburyo aribyo bitweza rero ni ukuvuga ngo dufite ijambo rimeze nka constitution iri jambo rimeze nk'itegeko nshinga niyo mpamvu buriya twakiriye si umwami n'umukiza tumwakira nk'umwami king nk'umwami buriya twakira ubwami ubwami bugira constitution bugira itegeko nshinga iri tegeko nshinga rirahari hanyuma iri tegeko nshinga kuko rihari twakira umwami akaba dukiza gusa yesu anaduha ni na king ni umwami rero icya mbere ngo iri rya jambo twavugaga ngire icya uzakimenya ute uzakimenyera mu ijambo kabiri ubwami ntibugira itegeko nshinga gusa ubwami bugira n'ama oda cyangwa ordre batanga kubera impamvu ngira ngo tunari nanze urugero rwo mu Rwanda amabwiriza imana ishimwe yuko dufite ijambo ry'itegeko nshinga tukagira n'umwuka wari uduha amabwiriza ijuru reka nta nkuru ngira ngo mbeze wari wajya kurambagiza mu ijambo nta handitse umukobwa uzajya kurambagiza ariko hari igihe umwuka wari uwibwiriza akakubwira ngo uyu nguyu si uyu ujya gukora akazi umwuka wari akagomba mbese dufite amategeko mu ijambo ry'imana dufite n'amabwiriza umwuka wari uduha umwuka wari aba muri guverinoma y'ijuru ngo azenda ku byanjye abibahe reka murebe ibintu turabona byo kwezwa abantu byabananiye nuko umwuka wera umwuka nta gikora muri bo ijambo ntirigikora muri bo abantu bujya no kuganira umuntu ngo cyane iki n'iki atakiyoborwa n'umwuka wera atakiyoborwa n'ijambo ry'imana ubupfusha umwanya azajya mu nyuguti ajya mu bwenge ajya muri za teologike ajya muri debate za teologiya akubwira ibintu afata uturongo dutatu tunaduteranye ashaka kudefanda uburyo yaba mu cyaha ahindura ibintu ndakubwiza ukuri umukristo uzamenya icyaha n'itari icyaha umukristo aracyacyo nicyo ngo icyaha n'igisa nacyo icyaha ni ukuvuga ngo ni ukugomera n'amategeko ariko n'ikindi kinyuranyije n'amabwiriza hari ibyo utazasoma byanditse gutya neza ariko wumva amabwiriza y'umwuka wera reka nguhereze urugero umwuka wera uramutse ushyira umuntu umugaburira nutamugaburira kandi umwuka wera ugutegetse icyo gihe wishe ibwiriza uri mu cyaha hari n'umuntu ukubaza akakubaza ngo reka mumbare rwose mbivuga hari n'umuntu ukubaza ngo kuki ngo yera nk'ibintu wambara wabikuye ngo ko nta biri muri bibiliya reka buriya nuko tutazi uko ubwami bwose bugira amategeko n'amabwiriza ijambo ririmo amategeko y'imana constitution y'imana ariko dufite n'umwuka wera uduha amabwiriza y'umwuka wera rero uwunyuranyije n'ibyo icyaha kiraza ndabyumvise nibyo kandi icyaha umuntu ubukibaza ngo icyaha ni iki ubundi icyaha ni ikintu cyose wakoze kibangamiye mugenzi wawe ariko nawe ubwawe kikanakubangamira ni ukuvuga rero uba wakoze ibintu bigeze kare twagiye tuvuga ku buntu ariko n'ubundi ndaza kubaza Arisa we nawe uko ashobora kumva ubuntu niyo mpamvu Pawulo akundaga gukoresha amagambo akomeye aho yakundaga kuvuga ngo ubuntu bw'umwami wacu no gufashwa n'umwuka wera bijye bibana namwe iri jambo ubuntu abantu wenda baryumva mu buryo butandukanye ariko ari nacyo dogiteri yatubwiye ni ubuntu bugeretse ni uguhabwa ikintu utaguze ariko doke niba hari n'agato wanakoze ariko ntiwari ukigenewe ni nka cyamunara mbega ni nko kuvuga cyamunara kuko cyamunara ntekereza ko umuntu agura ibintu ku giciro gike tekereza nko kugira ngo uhabwe Yesu kugira ngo uhabwe kwinjira mu bwami bw'Imana kwemera gusa kuvuga ngo naracumuye ukabona ugize nicyo cyitwa ubuntu ariko reka tubaze Evangeliste Alice wowe ubwawe wumva ubuntu ari nk'iki
urumva wamaze kubivuga hari umuririmbyi ujya uririmba ngo kubwo ubuntu bwinshi busaga ngo twemewe n'Imana ihoraho ngo kubwo ubuntu bwinshi busaga ngo twahawe gukorera Imana ubuntu nyine ni ikintu mpabwa ntagombye kugihabwa noneho wenda nakomeje kubisubirisha indirimbo ko namwe muri kwifashisha Bibiliya hari umurimbyi uvuga ngo kandi iyo nyobye nkamushavuza ngo ntareka kunkunda ntakwiriye njye rero ibyo byose mbyita ubu n'ibintu nkorerwa kubwo imbabazi z'Imana ntari mbikwiriye gusa biri kavuga ngo sinkitwaza ubwo buntu ngo ndengere mpererwe ubuntu bw'Imana kuwupfusha ubusa ariko iyo neza Yesu kuko yangiriye neza akampamagara akankura mu byaha akanzana mu nzu ye akangabira umurimo njye nitungirwa n'ubuntu ni nabwo ribumbesheje nuko ngo byumva yesaga humugisha ari nako kuri ni nako kuri ariko iki kirori cy'abantu bajya bitwikira bakavuga ku buntu ariko nabonye ubuntu burya ni nk'imbabazi wenda reka dukoresha urugero abantu bari bwumve umuntu ashobora kurekurwa n'imbabazi za perezida akamugirira ubuntu akavuga ati icyahura kibabariwe hanyuma ukagaruka wasubira muri cya cyahaga kwihorera ngo yarakubabariye hari abantu benshi bakunda kuvuga bati ese Imana ati Imana yaratubabariye byararangiye twarejejwe ati twarejejwe twareje Imana ikugirira ubuntu ariko wasubira mu cyaha ntekereza ko ikiguhanira ikindi wenda twabaza dogiteri muri ibi abantu benshi bari muri guma mu rugo bara ntibari kubona isengero hafi muri iyi sanganyamatsiko iravuga ngo hese birashoboka ko umuntu yabaho mu buzima bwejejwe ese mwebwe twababaza namwe birashoboka kandi nabishoboka byashoboka bite ese umuntu yabigeraho ate ya murakoze cyane buri impamvu abantu baganira na bagira ikibazo ku buntu bw'Imana nuko bishyizemo ukuntu nako kwezwa bishyizemo yuko kwezwa ari ikintu kigoye ariko ngiye gukora umurongo umuntu wese wumva akunze kwezwa ndetse reka mabwirire gucya hanira muri bango mugira umwete wo kwezwa burande gusangatsanga ntiwagira kuraje ikintu udakunda buriya reka tubanze dukunde kwezwa hanyuma nimwe tuzagira umwete wo kwezwa n'ubundi umuntu udakunda kwezwa n'usanzwe ntago guma mu rugo yatuma yezwa mbese n'ubundi ntabikunda ntago yumva kwezwa nk'igikorwa ntabwo byumva nk'igikorwa cye ahubwo n'ubundi mva ari itegeko n'ubundi reka mbwira umuntu nkuru cyangwa n'ubundi udakunda kwezwa atumva afite umutima wo kwezwa niyo wagira gute n'ubundi ntiyakezwa ahubwo yabonye urwaho rwo gukora ibyo ashaka ariko nashaka kubwira umukunzi wo kwezwa ari nta wundi uzagira umwete buriya mutandukanye hari n'ibibiri kugira ngo njye gusana uburyo umuntu yakezwe nabo turi nibashengere cyane umuntu ushobora gukora siporo kwikunda kagize duka mu gitondo kirukanka ugakora siporo kuma siporo ni ubuzima hakaba undi muntu ujya muri siporo kubera ikibazo cy'ubuzima bamutegetse kwa muganga cyangwa nawe arumva ati ibi bintu ninagabanya umubyibuho mfite biraza kuba ikibazo uriya muntu rero arumva ati wampa gusa ngo mbone ibigabanutse ibiro siporo ndayihagarika uriya muntu ntabwo ashobora kugira umwete wo gukora siporo ariko wa muntu uvuga ngo nama afite ibiro icumi nama afite mirongo itanu nama afite iki siporo ni ubuzima uwo niwe ugira umwete wo gukora siporo rero ntushobora kugira umwete w'icyo udakunda abantu rero impamvu bavuga ngo mugire paul ngo mugire umwete wo kwezwa ntabwo yabwiraga buri wese yabwiraga ugira umwete wo kwezwa umuntu ugira umwete wo kwezwa ndaza gusoma mu baroma icyo cya cumi na kabiri ni umurongo wa mbere tuzi nagira ngo muvuge uyu murongo uranyubaka iyo tugeze ku ijambo ryitwa kwezwa niba turimo mbese n'ubuzima niyo mvuga ngo Imana itabikunda umuntu akakubwira ngo buriya rero nta mpamvu yo kwezwa upfobya igikorwa cyo kuri ku musaraba ahita avuga atakwi ariko ubikunda umva ndaza gusobanura neza mvuze kumva tubwira uko bikorwa ndababwira uko bikorwa ngiye gukora process yose reka mu mwarimu hano kwa ngo bize kudufasha konze ku bantu benshi abaroma cumi na kabiri umurongo wa mbere niwo tuvuga gusa uwa kabiri si mutinda baravuga ngo ni uko bene data hano baravuga ngo beloved bakundwa nshuti zanjye hano ni bene data ntabwo wabwiraga bose hano paul ni abantu hano cyangwa bene data mbese abantu dusangira agakiza ndabinginga ku bw'imbabazi z'imana ngo mutange imibiri yanyu y'ibitambo bizima byera bishimwa n'imana mbese
hanubwo ari itegeko mu cyongereza bavuga ngo I urge you mbese ndabasaba mwanyemerera mugatanga imibiri yanyu ikabitambo byera bishimwa n'Imana ibi Paulo ntabwo byari itegeko ahubwo bavuga ngo muri izi bibiliya nasomye bavuga ngo mwakemera mugahitamo yego kwezi mugatanga imibiri yanyu ikabitambo byera bishimwa n'Imana hano ujya gusoma rero yashobora ngo rero bujya kwezwa ushaka kwezwa ubigira amahitamo nta muntu numwe uzakugenera kwezwa kwawe ahubwo wowe umukava ngo mu mahitamo mfite buje nasanze ibyo byose by'ubwami bw'Imana ni amahitamo kwizera ni hitamo kubana n'Imana guhitamo gusenga ni hitamo gusomeje mu gihe ni hitamo gukora Imana bese ibintu byose byo mu mana ni Imana bitwingingira ariko bika hitamo cyacu rero icyambere umuntu ushobora kuba mu bibintu bihe ni umuntu wese mu kwezwa akavuga ngo my lifestyle ubuzima bwanjye still ubuzima bwanjye ngizwe no kwezwa abantu bajya gira ibintu bahitamo bati ngiye ubuzima bwanjye umuntu bati ngiye ubuzima bwanjye ngiye kuhitaba abantu bati ngiye ngo yitaba imyaka kandi bati ngiye urumogi it's my choice akarunwa karubatandukanye nza abantu bati bakora ibintu bati ngiye misemo kwikinisha hari abapagana kujya bazi guhitamo ibintu bese it's a choice kandi icyo uhitamo no kikujyana rero dukeneye abantu bako kwezwa ntago ari imbaraga kwezwa ni amahitamo bese dukeneye ko mu buzima uhitamo kwezwa hano Paulo avuga ati rero ndabasabye ngo mwebwe uku gutanga imiliyari ikaba itambo bizima byera bishimwa n'Imana reka bibe ibyo mwebwe mwihitiyemo murabizi abakristo nta mahitamo yo kwezwa bafite minomitsi basa nkaho avuga ati wa ikintu cya byoroshye ariko kwezwa ni amahitamo umva akarunkunda nepfo kakavuga ngo undi muntu icyo cyakabiri ngo niko kwikora kwanyu gukwiriye mu cyongereza ntibavuga kwikora gukwiriye mu cyongereza bavuga ngo this is a proper worship ngo kuni ko kuri gukwiriye ko kundamo usha bese kwera gutanga imibiri yanyu kwa muzima bwo kwezwa iyo shuwa ukoze nibwo buzima bukwiriye kandi butunganye bwo proper ikintu kiri proper bese ngo true and proper worship bese ushatse gukora kuramya Imana neza no kwitamo kwezwa Imana ishimwe reka bivuga gutya abantu turi muri stile y'abantu bahumenye byitwa ngo ni byo guhimbaza no kuramya Imana ndabyemera rwose dukunda ibiterane dukunda ibintu byiza dukunda indirimbo abari njye wagirimba tuvuga twafashijwe umuco kuramya ni mwiza baravuga ngo mwijuru abakunda ibizima bari kwita savuga ngo urera kuramya ni umuco w'Imana icyo tuzakora mwijuru ariko ravuga ngo rero uwama ngo abana banjye bamenye kundamya birenze icyuma birenze sente bidutandukanye ubuzima bwo kwezwa ubundi ni ubuzima bwo kuramya Imana mu hari abaramyi rero hararumije kuramya Imana bayiramisha kwera avuga ati njyewe suko sinamwe ngo akore ibyaha byinshi sinamwe ngo ugire gute ariko akaramya Imana akamuze ngo kwezwa abona icyo kumaze ngo wabikora ute ngo ube muzima ngo kwezwa njya ntanga urugero umuntu afite atanga ni pratique rero icyambere mvuze abankurikiye reka ari bihitamo I urge you ndabasaba bihitamo ariko ni bihitamo nyine ngo uhitamo imisemo nibwo buzima bwo kwezwa no kuvuga ngo ushatse uramya Imana uri muri bisi ushatse ni mari mu nzu ushatse ni nyaru genda igihe cyose uri mu buzima bwo gutanga umubiri ngo ugitambo kizima kera icyo gihe uri mu urera igihe cyose uvuze ngo amaraso yesu ngeze ntunganye ujyaje mu gihe uvuga bujya arimo kujyana kuramya Imana bujya ubukora ku ntebe y'Imana rero umuntu amaze ngo ariko se umuntu ariko se ngo ntacya umuntu yakora ngo yivuze ubuzima bwo kwezwa ni ukuvuga ko nzajya mpora nitunganyije reka ngutere reka mbwire ukuntu njya mbisona kwezwa wambaza pratique ntoya umbaje ngo ubuzima nawe mu bwo kuramya gute true and proper worship muda gusoma bibiliya cyonje muri NIV na King James nasomye amagambo araneza rwose ni duhitamo ubuzima bwo kwezi ni ko kwiramya kwacu gukwire kandi kukuri mbese kukuri gukwiri uzi ko buriya n'igihe umugore yari mareka Yesu imisozi ngo basangiraga y'abasamariya Yesu amwe ngo umugore igihe kirageze kandi kirasohoye ubwo abasenga data bamusenga mu mwuka n'umukuri muzindi ngo ubwo abaramya data bamuramiriza mu mwuka no mukuri nigira icyo avugaga igihe kirageze atari kimisozi igihe kirageze ngo turirwa nka tuzamuye mu mwuka gusa mu nsengero abantu bavuga tuzafunga nsengero ryari kose ndifuza ko zifunga n'ejo ushaka zizafunga ariko zafunga zitafunguka twaca mu yindi periode ko ni mu tsimiruka ariko kuramya kwacu kurenga uko mu z'Imana kuramya kwacu ugaragare mu kwezwa umuntu akamaze ngo none se ngo ubuzima bwo mugute njya ntangura ngiye buriya itandukanye zo cy'umunyamwanda n'umunyesuko suko batandura bara ntabwo yitandukanyiriza umunyamwanda n'umunyesuko ntabwo itandukanyiza no kubatandura oya bose bakandagira mu ivumbi
bose cyo yakira kibagira ku mashati bose ashobora kumwisubika amerika ku mushati bose ashobora kugira isimikando itandukanye y'umunyesi ku n'umunyamwanda suko batandura ahubwo itandukanyezo nuko umunyesi ku ntiyemera ku mwanda mutindaho umunyamwanda akabana n'umwanda urumva itandukanyezo ryanjye suko tutakanaje mwivuga ahubwo ngiye nagenda nyagatambaro ko guhora hana mu mwito suko ishati zacu zitabizi cyo ngo zandure ku ikoro ariko umunyamwanda arazamura ikora gukina nyamwe muri secondaire akazamura ikora kwati ntacyo nibisanzwe umunyesi ko akumva umwana ntawurirana niyo mpamvu ujyanye isuko bitabirasi Je suis allé à la maison. Ngiye gitandukanyirizo byabera n'abanyabyaha suko tudakora icyaha ahubwo kwera kwacu kwari ubuzima bwacu bwo kuramya Imana ntitwemere ko cyacyo dutindaho mbese suko ntageremera ngo muri kindakaza suko ntagerera ngo umuntu andirane suko umujinyi utaza suko yabureka amabwira suko nta n'icyo nakora ariko ubuzima bwo kwezwa ni lifestyle Il faut que vous vous souveniez de ce que vous avez dit. Vous avez dit que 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 vous
nuko bimwe bifite honor birubashwe ibindi babikoresha uwo mwanya no kuvuga ngo ntago ruko bari kubura mu nzima tusasangamo ibitorosho tusasangamo ibitero makara wewe ntiwabireba ariko nyiri nyumba arabireba mu murongo wa 24 nuko rero umuntu niyeze akitandukanye bitunganye already ubwo buzima hisemo ngo kwezwe ya true worship yego and proper déjà ihita mujye cyo kwiza uzi kwandu tavuze ngo nzaza bezi wo niba amahitamo yawe umuntu niyeza akitandukanya nibidatunganye ngo azaba ikintu instrument tour cyo gukoreshwa iby'icyubahiro kejejwe kigiranye na cyumaro kandi cyatunganyije imirimo myiza yose umva dore inyungu impamvu dukwiye kwizwa umurimo buriya turimo turezwa tuba twigira ibikoresho biri special imbere y'Imana umva ngo ugiye gukoresha bifite ibintu bitatu ngo ni igikoresho ngo cyubashywe ngo cy'icyubahiro honor iyo wemeye kwizwa ukamura ubuzima turi kuvuga bwo kwezwa yukorera Imana uburi ufite honor yo kuri igikoresho kiri buriya icyubahiro umuntu wese aragikunda fata Imana ivuze ngo iki gikoresho ndi gukoresha ndacyubashye si igitorosho si igibika muri ni igikoresho cyane icya kabiri ngo kejejwe kiri hore ngo icya gatatu ngo kiri important mbese harimo bitatu gifite umumaro iyo duhisemo kwezwa duhinduka igikoresho igikoresho cy'icyubahiro honor icya kabiri igikoresho kejejwe icya gatatu igikoresho kiri important ibi bintu bitatu umukozi w'Imana wese unyurikire yagomba garanira kwera kugira ngo agire mbese mu yandi magambo ariko mu Kinyarwanda kwezwa biduha isumbwe mu murimo w'Imana isumbwe ni Kinyarwanda kigo ariko biduha indi standard iri sumbwe nuko twitanduka icyubahiro igikoresho kiri honor iri sumbwe ritaduheza guhinduka igikoresho kejejwe iri sumbwe rikaduheza igikoresho kiri important hanyuma ugahinduka abasirikare bajyaga ikintu cyo ni special force ngo ni umutwe uba witeguye uri special ngo cyatunganyije imirimo myiza yose y'Imana ishaka imbangukira gutabara umurimo wayo ireba kino gikoresho kejejwe cy'icyubahiro kandi kiri porte rero kwezwa nta n'undi ufitemo inyungu reka mbwira abantu bya cyose bazaga kwezwa ni benefit ya ni inyungu zawe bize no umurimo w'Imana buriya rege twirwa turwa mwezwe tuzavuga iriya ndirimbo tuzabivuga mu icyumba cyamara imyaka ijana kizahora mu twezi kuko mu nzu y'inyumba harimo ibikoresho byiza harimo ibitorosho bya hariya hepfo hakabamo na za esime babika no mu murimo w'izahura ntabwo tuzabihagarika ariko kwezwa ndagaruka kuri ayo magambo ni amahitamo yawe amahitamo y'uburyo bwe n'uhitamo ugena uhitamo icya mbere hitamo icya mbere ni uko uzaba ubuzima buramya Imana kandi bukwiriye hitamo icya kabiri uzaba igikoresho kiri special gifite bya bintu bitatu honor gifite honest kinafite na kina important mbese gifite ibyo bintu bitatu kwezwa icyubahiro natandukanye hanyuma ngo cyatunganye mu myiza yose ahantu rero ahantu azakenera special force ahantu hose bavuga ngo nahambugurutsa nde itijya muri bya bikoresho bavuga ngo ahantu hari niyo mpamvu umuntu uhitamo kwezwa Imana imukoreshaho abandi badatekereza imuha mbese uri urudasanzwe nka kwa kundi iyo hari umunsi mukuru iyo umushyitsi agiye kuko agiye aje mu rugo ugiye kumwakira hari teremosi manura hari isahani manura hari amashuka umusasira adasanzwe kuko nayigira iby'icyubahiro niko natwe duhisemo kwezwa bituberamo amahitamo ahubwo iyo ndimo ubuzima bwo kwezwa mburetse hajya mu nyisho z'inshiziro zitandukanye narejejwe byarangiye ok birangire ariko twese umwete wo kwezwa ko tuzi ko Kristo aza yasirimu kwezwa n'ubuzima n'ubuzima buramya Imana umva nushaka uzareka kubikora kugira ngo agakiza ko karimo ariko biragusaba kwezwa kwa nguwe muri bitandukanye rero uku kwezwa ibi bice tumaze kubona aha ngaha nagira ngo bose tubizirikane kandi mbabwire ko ikibazo dufite muri kino gihe njyewe umwuka we yarambwiye ngo dusigaranye abakozi ariko Imana ntabikoresha ikigira iyo we iri jambo ntabwo rivuga abakozi rivuga igikoresho abantu bari sitandi bavuga ngo icyo uzancishamo cyose icyo uzanyuzamo cyose icyo uzankoresha cyose mpisemo ubuzima kugira ngo nturebere ubuzima abantu bagira ngo rero iyi honor ni important iva mu invitation dutumira n'ibiteranye dukoresha n'ibitandukanye
ntabwo iva muri seven ntabwo nagira ngo umurimo w'Imana kubaho n'Imana mu murimo no gukoreshwa n'Imana hari n'amaterima ariho ngo amavuta warimo amavuta ngo amavuta menshi sinzijya nibaza nene amavuta vazerine yanyuwe n'amavuta avuga ariko ngo amavuta no gukwirwa amavuta nta mavuta arenze ubuno buzima wera nguwe gusa kore na choice wiyeza hanyuma no gukoresha ibintu bitatu urahita uhinduka one urahita uhinduka igikoresho kiri one cyejejwe kandi kiri iporo yavuga n'Imana ikoresha it's a choice na mahitamo ya kandi utahitamo none kwetamo kuko birambwira ngo naragira kure yavuga mu mitsi biruko ntazako ari ibintu bizijyana ijambo rya mbere mu byaha bizagwira niko Daniel amaze gutwira ikimenyetso cyanyu ariko ngo ababibaza bunya kuba babi bari ku ngo hari abandi bazezwa ngo bagatunga bagacishwa mu rugamba si uko kwezwa byoroshye mu gihe cya none ariko ni amahitamo hari ahantu uhitamo umuzima kanimimena risike yabyo yanabwiye nabona nkurikiye ko buriya kwezwa ugembera na risike yabyo hari akazi utazabona hari umwenda utazambara hari abo utazakora hari sosiyete utazagukunda hari n'ambiyanse itanabamo kwezwa ijyana na risike yayo ariko nubwo bamwe bari kubi abandi bari kwezwa bari gutungana niko n'ijambo ry'Imana rivuga rivuga ko muri icyo gihe abantu benshi bazezwa abandi bagatunganywa ariko abandura bakarushaho kwandura mbo iki kintu rero hari naho wenda mbonye ko harimo n'ubukene bw'inyigisho uburyo abantu ari ubukene bw'inyigisho ni ukuvuga uko abantu bagiye batozwa batozwe ko Imana ikorera mu bwishi ikorera mu cyumba cy'amasengesho iby'imuhira byo ntibabizi wenda nibyo byo ngiye kubaza Alice tubonye ko kwezwa kuba mu buzima bwejejwe bishoboka abantu banyure mu yihe nzira kugira ngo bakore gutya niba abantu bari bazi ko umuntu yezwa yakoze repetition yezwe kuko twabonye ko ku kuramya Imana si voices ntabwo ari ijwi ryiza si n'ubutyoza mu magambo ahubwo ni ukuba wowe wahisemo kwezwa niba ibi bintu bishoboka aba bantu bakora iki niba isengero zikomeje gufungwa reka dusipoze ko ntabwo dusengera ngo zikomeze zifungwe ariko bizajya binabaho ubu byanagaragaye ko bishoboka hashobora hatanaje na covid hazabaho n'indika hazaho n'izindika ibi bintu abantu banyure mu yihe nzira kugira ngo bagere muri ubu buzima baba mu buzima bwo kwezwa niba kuko twabonye ko bishoboka murakoze cyane hari icyigisho nigeze gutambutsa cyavugaga ku kintu ku kimenyetso cy'ububyutse ubundi kimwe kijya kigaragaza ko ahantu hari ububyutse cyangwa se umuntu ku giti cye afite ububyutse nuko aba afite umutima wo kwezwa ubwo iyo mvuga ahantu byasaba kwisengera ziba zifunguye ariko ikintu kizakubwira ko we ku giti cyawe ufite ububyutse ni uko uzaba ufite umutima wo kwezwa mwami nyeza nk'urubura akasazi kagukoraho uti mwami Yesu nyeza ntabwo ari ngombwa ngo abantu baba babireba ariko ngo kimwe mu bimenyetso by'ububyutse ni uko abantu baba bihana nk'abari butaha ako kanya umuntu aba yihana yitunganya nk'udafite ikindi gihe kinini cyo kubaho kubera yuko ashaka gutunganywa n'Imana icyo kintu nicyo gihe cya mbere nashakaga kuvuga noneho hari ijambo twakunze gutsindagira ryo kuyoborwa n'umwuka wera icyama abantu badukurikiye uyu munsi bakaza gusaba umwuka wera akongera akaza muri bo kuko Yesu ajya gusubira mu ijuru yaravuze ngo ntabwo mbasize mwenyine ahubwo nzaboherereza umwuka wera wo kubana namwe uwo ngo ni uzabigisha ni uzabayobora mu kuri kose ni uzababwira ibyenda kubaho iyo ndi mu buyobozi bw'umwuka wera nibyo navugaga anyereka ha hantu akamurika kwa kundi bavuga ngo umurika hatabona ngo ahumwijima uba ngo umpe umutima ukangutse ngo uzinuka ibyaha yebwo buzima nagiye mbamo bwo kwezwa no gutunganywa nabonye ari bwo buzima bwiza nk'uko docteur yabivuze uhinduka igikoresho gifitiye nyiracyo umumaro Imana ishimwe ngo rero ntarasoza nasomye ijambo riri hano mu Befeso ibice bine ku murongo wa 30 ahantu bavugaga ngo kandi ntimuteze umwuka wera w'Imana kandi ntimuteze agahinda umwuka wera w'Imana wabashyiriyeho kuba ikimenyetso kugeza ku munsi wo gucungurwa
ahanga bishaka kuvuga ngo iki fite umwuka wera ushinzwe kunyobora no kumfasha kwezwa no gutunganywa kugira ngo azashyikirize Imana ako ari igihe kigera umuntu akaba atacyemera ubuyobozi bw'umwuka wera n'umwuka wera yatunga ahantu akantu ukumva nta kintu bivuze ubwo rero uko umwuka wera agenda kugira ati nyamuneka iki kintu wakiretse iki kintu uko kibabaza Imana iki kintu uko atari cyo uko akomeza agenda kubwira ngo wanga ngo igihe kijye kigera umwuka wera akava ku muntu ugasigara warabaye akahebwe wikora ibyo wishakiye ari niyo mpamvu muri icyo giko umuntu yakubwira kwezwa nta nubwo wabisobanukirwa ako wemerera umwuka wera yongera garuke kuri wowe hanyuma gufashe kwezwa witegure nk'umuntu utegereje umukwe Imana yacu duhana umugisha ubwo rero ni icyo ngicyo si ngombwa kurindira ku itoro ryose riterana umuntu azajya mu ijuru ku giti cye nankunda ko ni Imana ijya kuduhamagara yampamagaye genyine docteur yaguhamagaye wenyine na mwarimu iraguhamagara duhurira mu rusengero buri wese afite ukuntu Imana yamuhamagaye ubwo rero no kwezwa ni ibintu by'umuntu ku giti cye ariko yigize umugisha ukaba uri kumwe na bene so burya na bene so bashobora kugufasha bakugira inama kubera yuko nyine ngo kubana kwabo kwiza ngo barahugurana kugira ngo be kugwa mu byaha ahubwo baneshe Satani Imana iduhana umugisha murakoze nafashijwe cyane nuko wenda nyine yo wenda uvuga ibintu uri umuyobozi haraho herera hari naho utakoma kugira ngo ataza kugira undeba nabi ariko igihe cyo cyaratugaragaje mu byukuri nubwo wenda tukabiceceka ariko twagiye hari ibintu Pawulo yagiye avuga ngo kwito yagiye abwira Timoteo abwira ngo kwitoza kumubiri ikigaragara nuko abantu tutigeze tubatoza iki kintu kwitoza kubaha Imana no kwezwa ahari wenda ubwo reka mvuge mu madini amwe namwe nivugire gutyo ariko abantu benshi batojwe batojwe ko umwuka wera akora ibitangaza gusa ibitangaza iyo miracle iyo ni ukuvuga guhagurutsa ibirema gukiza indwara kuzana amafaranga kugira ntabwo babigeze bigishwa kuko nanjye hari ibyo numvise bishya bigishwa nko umwuka wera wafite umurimo wo kweza no kubabarira icyaha no kubabarira ibyaha ndetse no gutoza umuntu kwihana icyaha wenda tunagira kuko ari ikiganiro kiba kigenda kigira kinagiramo n'ibyifuzo buriya wenda ndatekereza ko abantu badukurikiye ni abantu batandukanye harimo abantu bakorera Imana ni ukuvuga ngo ni ugutegura inyigisho nshya nyuma ya COVID abantu bakigishwa neza kuko bigaragara ko hariho ikibazo kuko uyu munsi narebye sanga abantu benshi banaza ku rusengero batazi icyo baje kuhakora ikindi bashobora no kuva batumvise ibyo bari bagenewe kumva twateranye dufite iminota 40 dufite isaha n'igice tuyubahirize tuyikoremo ibyo dukoramo bimeze nko guhura gusa nicyo kibazo kigaragara kuri ibintu byo kwezwa ariko ngaruka ku kindi kibazo wenda ndaza kukibaza n'ubundi Arisa hanyuma turaza tugaruka tunakorotera kwa dogiteri kuramya Imana abantu babimenyereye nyine nko kuba bashobora kubikora baririmbye barambuye amaboko banaje no ku rusengero niho babizi wowe wumvute kuri icyo kijyanye no kuramya Imana dukoresheje imirimo cyangwa dukoresheje ubuzima bwo kwezwa ese ubona umukristo we yabikora ate ngo yumve ko byo yakoze koko ari ukuramya kuko hari ikibazo udukurikiye arimo yibaza wenda tuvuga muri iki kiganiro turimo turavumbura wenda akavuga ati ibi ngibi ntibabinyigishije imyaka mbaye aha ntibigeze babinyigisha wenda ariko se abahana turabibigisha n'ubu nibyo turi kubigisha ubwo n'abahanda ntibabinyigishije arabikora ate kugira ngo yumve ko kuko icyaza azi ko kuramya Imana ari uguhurira hano urumva ari bubikora ate ese arabwirwa n'iki ko ari ibyo yakoze murakoze cyane ndi buvuge
hari indirimbo ivuga ngo ndaje mu bwiza bwawe ndaje ungenze uko ushaka nge ndumva ubundi kuramya imana uri hese nuko uri mu bwiza bw'imana uri imbere yayo wifatanyije n'ingabo zo mwijuru kwiramya ngo rero nge numva ku ijambo twize uyu munsi kuramya imana no kuburi igikoresho cyejejwe kuko ibintu byose nkora ntejejwe mwari naratangaye bibiliya hari ahantu yambwiye ngo mumvaneho ngo izo ndirimbo zanyu ngo z'urusaku n'ibiki donc mu gihe ubundi bacuranga majwi akazamuka twese tukumva bivuga neza iyo ngo bivanze no kutezwe n'ibyaha imana yo ngo yumva ari urusaku umunsi nasoma imibiri bakavuga ngo nimumvaneho ngo urwo rusaku ngo rw'izo ndirimbo ngo mubanze mushake gukiranuka no kutabera ngo bitembe nk'amazi niho naje gusobanukirwa ko ubuzima bwejejwe nibwo bwa mbere Imana ikeneye gusurumva niba ndi imbere yawe mana nejejwe Imana rwose gye n'Imana turimo tuvugana nta kibazo gihari nibwo buryo bwo kuramya Imana wenda ni nacyo n'abantu bakwiriye kumva muri iki kigano ko twibazaga ngo mbese birashoboka ko umuntu yabaho mu buzima bwejejwe nge numva nyine twavuze ko ari ikintu n'igikorwa gihoraho bizarangira twavuye muri uru rugendo kandi nta nubwo nge ndi bufate nk'intambara ngo ni ibintu bikomeye numvise abantu bavuga ngo ubwo buzima ngo bubuza abantu mudendezo kuko ngo bahorana umutima ubacira urubanza ubabwira yuko ngo batazajya mu ijuru ngo Yesu aje agasanga ngo bakoze ibyaha ngo batajya mu ijuru nyine ngo nicyo kibazo gihari none kwibohora akavuga toke narejejwe nararangije akabwira ubwonko bwe ati mutima wanjye warejejwe mbese ngo ni nko kwikuraho urwo rubanza rw'umutima uhora umwereka ko hari ikitagenze neza ako giye nasanze iyo wemeye ubuyobozi bw'umwuka wera mwuka wera ni umuyobozi mwiza nta ntambara ihari oh sorry ntabwo byari bigenze neza mana nyeza n'ukuri kandi umpa imbaraga dukomeze nge numva ari ibintu byoroshye bitansaba intambara bitansaba guhamagaza abantu ngo bavuze induru oya ni wa mutima umenetse ushenjagwe ngo uwiteka imana ntabwo azawusuzugura kora nubwo nongeho n'ibintu tari wambajije ariko icyo nashakaga kuvuga ni ukuvuga ngo kuramya imana ikimana ikeneye ni umutima wejejwe hanyuma za ndirimbo zikajya zizamuka nk'umubavu uhumura neza n'imana nayo ikazishimira ubwo ya mirimo yose iboneka nyuma yo kubaho ubuzima bwejejwe kandi ni nabwo buzabona imana imana iduhana umugisha murakoze amen bo ibi biraryoshye ntago byanarangira mise ngerana kure buriya uko dufata Adamu yari nk'umurida niwe wari umuyobozi w'ibyaremwe mu kuramya Imana ariko ntibige ntago Imana yari yaramuhaye sente oya ntiyamuhaye sente ntiyamuhaye n'ingoma bivuga ngo ibi ngibi twagiye dushaka ni byiza ibyo twiyongereraho ariko Imana ishaka ko dukora imirimo ya yindi yo kwezwa tukaba aribwo turi kuyiramya yego kuko ba Adamu nyine ntibari babifite ariko Imana yabashimaga ko mu gihe bagiraga wenda hari ikindi wenda abarokore nyine ni mu mvugo yabo hari icyo bita kwimahoroneza kwiha amahoro noneho kwa kwiha amahoro wa muntu uri buvuga ngo sinzezwa Yesu yaranyejeje reka tunanamwite ko ari n'umunebwe ni ubunebwe ni kwa kundi umuntu aba afite ubunebwe kubikora ntibisaba akazi nta n'imvune bigira nta n'ikizamini ntibisaba no kubyishyura ni ukubwira Imana ngo mbabarira ndahemutse gusa ariko akiyamahoro neza akavuga ati reka niha amahoro ahoraho mvuge ko Yesu yambabariye ibyo nabyo nari ngiye kuvuga ngo ntabwo byemewe ariko n'ubundi ntibinemewe mu ijuru ntekereza ko kwezwa n'igikorwa kizakomezwa nagira ngo mbabwire ko n'abamarayika nabo bagabo bahora bamera nk'abagikora iyo barebye ku mana babungira bakabona irera n'ubuzima bw'iteka ni nabwo Imana ibamo nitubamo tuzava hatwezwa tugereyo tukwezwe tweze twe noneho twezwe icyo bita by'iteka bya efini noneho rero tugera no ku musozo ndagira ngo nubundi dusubize umwanya umwigisha wacu cyangwa se umushyitsi mukuru twari twatumiye muri icyo kiganiro aho twibazaga ngo birashoboka ko kwezwa kuba mu buzima bwo kwezwa muri iki gihe impamvu twavuze muri iki gihe uretse n'icya covid gusa tuzahora mu gihe
ariko twasanzwe twasanze ko bishoboka kandi rwose abantu kubigeraho byakunda noneho twa nasoza tumubaza ngo niba byakunda turabikorera he ya murakoze cyane ndaza kuvuga aho twanabikoreye ko nanasoze nge mvuga yindi cyane muri vuge ntawe tutabikorera ahubwo njyewe kwezwa nagira ibyago ngukoreye cyane mu nzu y'Imana kuruta kubikorera inyuma y'inzu y'Imana kuko hano turimo turazamura amaboko twese twatwishwa kutwejejwe ariko kwezwa nigaragara no muri bwa buzima mbamo bwo hanze kuko buriya iritara mureba hano ya matara atumuritse cyangwa niki nubundi ari kumwe n'andi matara menshi ariko iritara rizagaragaza imbaraga zako n'agaciro kazo igerere mu mwijima ari itara rihari ubu amatara nyayo ari kumurika atagaragara ubu Kristo nyabwo buri kugaragara atagaragara kandi kamafashe gatoya ibintu mvuga nkunda buriya Yosefu bari mbere ngo biyezereza he ndashaka kuko ariko nta na iskizi tuzabona Yosefu ari mu kwa muka Potifa hase nta nyina nta bavandimwe nta pasiteri nta wundi muntu uhari nta n'icyo ari gukora nta na trust ari kuboneka ariko abwira muka Potifa aramubwira ngo nubwo muri ino nzu nta wundi muntu uhari ubona nubwo nta rusengero rwateranye ariko aramubwira ngo sinatinyuka gukora icyaha kimeze gutya imbere ya data buja ariko n'imbere y'amaso y'Imana ahangaha nubwo nta wundi muntu uhari ahangaha nubwo mfite nubwo nahita mvuga undi amasano Imana igiye gusoza kubera mbwe ngo zakomera yatwerekana isambane kwa muka Potifa harimo na avantage ko ashobora gukomera avuga ati yari no gukomera no gukomera ariko njyambwira abantu ngo buriya nkunda kugisha ngo ari gutanda igipangu agafusha igihugu unakubwira abantu ariko aravuga ngo nubwo nta masa ndebe ariko iyi niyo situation nyayo yo kweswa yo guhamya Imana aramubwira ngo hagati y'ikibero cyawe muka Potifa nago ari umugore mubi yari umugore wa fandi wa general wayirindaga ingabo z'umwami zirinda farao ariko hagati aho ngaho hari ishusho ry'Imana ndamubwira ko uri mu gikoni ugenda mu nzira nta dini rihari nta tandukanye ibuka yuko umuntu wezwa ni umuntu wo muri ya presence y'Imana uri kwakuramya Imana urakuramya Imana ni mu busabane ni uvuga ngo ahari ko hose nakezwa tubivane mu rusengero ahubwo tugire ubuhamya bwinshi bw'abakobwa n'abasore bazaza kutubwira n'abagabo n'abagore abasore tuvuga ati ntabwo twishingiye ariko twagarutse turi bazima nubwo amakobwa ari bahagaritse ariko twanze kwishingira hajya rero niyo kwezi rugutangira cyaje nta muntu wari inzara yatwishe byakomeye mwana atari kuwaje tukibanira ibintu bikarangira niho nejejwe reka nange nejejwe ijambo itandukanye jya wiga kwezi jya wiga kubahira Imana ahatagaragara kuko yo niza kugira neza ntiza gusubiza atagaragara iza gukira kuri bose babireba nkunda kwigira abantu kubaha Imana tuyubahira atagaragara ariko yajya kutugirira neza ikatujyana kuri bose babireba mbese Yosefu yayubahiye atagaragara ariko ngwize kumwitura ineza yo kuyubaha no kwikiranukira no kwanga gucumura ntiyamusubije mu cyumba cyo kwa muka Potifa ahubwo yamujyanye hejuru y'igihugu cyose mujya mwibakira amateka ku Mana muyubahire handi atagaragara hatari urusengero insengero zifunze handi atari byose buri murakoramo igikomeye reka nageze kuri ijambo nkomeza abantu bose twavuze ngo birashoboka kwezwa ndashaka kubwira yuko ubuhamya bwanyu bwa Pawulo nibwo nshaka gusoza muri izi ijambo yavuze hanyuma ndanze mubwira ngo mugire ishyaka mu Rwanda tumaze iminsi tubivuga turi mu itsi meruka itorero rya Kristo nenda guhamagarwa rero uko itorero rya Kristo nyemerwa guhamagarwa niko turi mu muhamagaro wo kwezwa cyane uko Kristo nenda kwereka gutwara itorero niko arimo aduhamagarira kwezwa aba Timoteo wa kabiri cya kane murongo wa gatandatu nagira ngo bijyane n'iri jambo rwose ni nko kuri gutura rikubere ijambo rikomeye n'umurongo wa munani kujya ku murongo wa munani aravuga ngo kuko ngiye maze kumera nk'ibisuka ku gicaniro igihe cyo kugenda kwanjye gisohoye mbese igihe cyo kugenda kirasohoye hanyuma ku murongo wa karindwi narwanye intambara nziza iyi ni yandi wavugaga buriya gukiranuka kwezwa no gukiranuka ni intambara ariko intambara itari yo ngo ni intambara itwa ngo intambara nziza iri jambo ntandi hantu nta ntambara nziza ibaho uretse intambara itwa gukiranuka nta handi uzabyumva gere cyangwa wo bavuga ngo twarwanye intambara nziza nta ntambara nziza ibaho Pawulo niwe yandikiye avuga gusa ngo intambara nziza ibaho ni intambara nziza itwa gukiranuka aravuga ngo narwanye intambara nziza mbese nibyo avuga ati ntabwo ari za ntambara nziza oya ni intambara nziza kuko ni intambara tunesha ni intambara dutsinda ni intambara itatujyana bitujyana neza narangije urugendo narinze ibyo kwizera ubu munani ibisigaye
Reka tubashimire mwerwe mwarimu duteze yombi mwarimu dukurikiye kuri cano ya ADPR Gatenga tubifuriza umugisha w'Imana tuvuga ngo ubutaha rero tuzongera nubundi tuganire twibaze kuri byinshi muzamwibaza niyo mpamvu dukeneye comment zanyu aho hasi kugira ngo tumenye uko tubarobanurira cyangwa se tubasubiza ibibazo byinshi mwibaza ku bijyanye n'ubuzima bwo kwezwa ariko twabonye ko bishoboka kandi umwuka wera azayibabashisha kandi turifuza ko twazahagararana muri wa mugabane mwiza abera batazakwa aho tuzaba turi kumwe namwe mwaba muri kure cyangwa muri hafi reka tubashimire rero tubifurize ibihe byiza aho muri hose mukomeze kugaragaza Imana muri mu bihugu byo hanze cyangwa se muri no mu Rwanda mwumva ururimi rwacu hanyuma Imana ibahezage reka nubundi dusabe docteur adushyire imbere y'Imana tubifurize ibihe byiza nakagaruka turagushimye mwami yuko umwami mwiza turagushimye kw'ijambo ryawe turagushimye ko abari muri bose barakurikiye iki kiganiro aho bari mu mpande zitandukaniye ndagushimye ko ari ijwi ry'umwuka wera riganira buri wese mwami twavuze byinshi mu isaha irenga ariko nabizi yuko umwuka wera hari message specific yashaka kugira buri wese warukukiye kino kiganiro natwe tuganiriye n'abatumvaga mwami Yesu turizera ko yagiye kuzana icyo tuharanira ni ukurenza ku kita rusange kimwe cyitwa kwezwa twiteguye kugaruka kwa Yesu Kristo mu gihe cyavuga mwami kandi turagushimye yuko nubwo turi mu gikorwa cyo kwezwa buri munsi uko bukene uko bwije turagushimye kuzishyira itoro ryawe nta kizinga nta munkanyari tugenje mu buzima bwo kwezwa bw'igihe cyose butarangira mu izina rya Yesu ugeneza buri wese umvisha amagambo hari waratanyajyanwa n'izindi nyigisho zimujyana handi ariko maze kumva zino nyigisho mugarwe mu murongo mu izina rya Yesu kandi ahinduke uwongera kugenda mu byo ushaka mwami turasenze ko kwezwa kongera guhinduka amahitamo nyayo guhitamo rya buri muntu wese kwezwa bihinduka ubuzima buramye Imana mu buzima bwacu ariko kwiramya bikwiriye kandi bitunganye mwami Yesu kwezwa kutugira igikoresho wishimira kandi wifuza kwezwa kudutume twitegura kwa Yesu turindiri kamba ryo gukiranuka iryo ba Paul nawo ni bose barindiriye ngo kandi sibo gusa ngo natwe twese abakunze kuzamuneka ku mwami wacu Yesu Kristo dusenye n'iriganu riri imbere uzakunye kuyo mu mwami kandi igihe cy'igihe cy'impinduka cyo kugira cyo gusura inyuma bwo cyo guhimbuka mu bugingo kandi kiruta umwuka baratwahawe ijambo ry'Imana twahawe birimo amategeko n'amabwiriza ya kino urugendo turimo bikomeze kutwubaka uko bukene uko bwije urakoze mu izina y'umwami wacu amen.